imvura yagiye irekeraho, yahise irekeraho kugwa, igenda irekeraho kugwa, birangira amasoko atangiye gukama buhoro buhoro, ntiyakamira rimwe, kandi uko akamye ibiti biruma. Iyo amasoko akamye ibiti biruma, iyo amasoko akamye ibyatsi biruma. Ese iki kintu uracyumva? Ni ikintu gikomeye cyane. Biruma, bigomba kuma. Ni utari ku musozi w'Uwiteka n'ubundi urabibona bukumyi, kuko mu gihe cyari amapfa amaze gutera, umwuka wari uriho gucana kw'izuba n'umuvumbi n'ivumbi ryari ririho ngo ryahumye abantu amaso. Niyo mpamvu n'ubundi n'iyi minsi abantu batakibona neza, ntabwo babona icyo Imana iri kubereka, ntabwo abantu bari kubona ibintu nk'uko Imana ibibona. Mwibuke Petero ibyamubayeho ubwo yajyaga kota umuriro atacanye, umuriro w'abakobanyi. Nubwo yagiye abona nta kibazo, arawota rwose, ariko ari uw'abakobanyi, ariko byarangiye yihakanye Umukiza. Abantu nibyo bagiye kuzisanga bari gukora, bari kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, umva, bakire n'ikimenyetso cyayo, kuko batangiye kota umuriro w'abakobanyi, nta wabatumye kuwota. Nicyo gituma n'abahoze batwaye ubutumwa bamwe benshi bagumye ahantu imvura yakamye, imvura itakigwa, bakaguma ahantu amasoko ari gukama. Nabo bizarangira bahindutse nk'ibyatsi byumye, nk'ibiti byumye, birangire ivumbi ribahamye amaso batakibona, ahubwo batangire kwita ikibi cyiza, icyiza bakita ikibi. Kandi byatangiye kubaho, ibi byatangiye kubaho. Hakenewe umugabo umeze nka Eliya. Imana ibwira ngo genda werekeye iburasirazuba, kuko handi birangiye agomba kujyaho rirasira, izuba ryo gukiranuka. Ngo kandi ngo ujye ku kagezi kitwa Keriti, kuko negetse ibikona kugutunga, ndetse uzajya unywa n'amazi y'ako kagezi, ibikona bikuzanira umutsima. Yesu ashimwe cyane. Reka twongere gushimira Imana iyo yabanye natwe n'uyu munsi, ikaba yongeye kutwemerera ko twagaruka imbere yayo, tukagira icyo tuganirira imbere yayo. Izina ryayo rihabwa icyubahiro. Reka dusenge Imana. Mwami wacu, Imana iri mu ijuru, uhabwe icyubahiro. Watwemereye ko twigana ijambo ryawe, ndetse utwemerera kurivuga turi abantu babi, ariko ndakwinginze ngo twungure ubwenge. Mwuka wera abane nanjye ndetse n'abumva, maze ijambo ryawe, kuko ari wo mutsima w'ubugingo, riduhindukira umwuka muri twebwe utanga ubugingo. Ushimwe ko twumviye muri aka kanya, izina rya Yesu. Nshimiye Imana cyane iyo yabanye natwe. Ngira ngo hari ibyigisho twagiye twigana, nizera ko Imana hari ikiri kugenda ikora ku nsanganyamatsiko twatangiye, izagira ibyigisho bigenda bikurikirana, ivuga ngo Eliya. Twatangiye tubona Eliya ngo ni muntu ki, tubona naho yari atuye ku musozi, kandi ni mu misozi y'i Galeyadi, ahantu yari atuye, aho yasabanaga n'Imana cyane ndetse asenga. Ndetse nyuma tuza kubona impamvu yatumye Eliya ahaguruka. Ngira ngo ni ku cyigisho cya kabiri, kuko icya mbere cyavugaga ngo mu misozi y'i Galeyadi. Hanyuma twigana icyigisho cya kabiri, nacyo cyerekanaga, kivuga amagambo akomeye ngo impamvu yatumye imvura imara igihe itagwa n'uyu munsi iracyariho. Twabonye ubupagani bwari buriho bwatumye Imana itanga itegeko rikomeye ibinyujije mu mugaragu wayo Eliya, bituma imvura imara imyaka 3 n'igice itagwa, biturutse ku kuba abantu barasengaga ikigirwamana Bali ndetse na Ashera. Aricyo kigirwamana cy'izuba. Ubwo abantu bavugaga ngo izuba niryo ritanga ubushobozi, niryo rituma ubutaka buhembuka, niryo rituma habaho kwera, niryo rituma imvura igwa, ndetse bavuga ko izuba ari ryo ritera ikibi. Yesu ashimwe.
rero inshuti bavandimwe, tuzirikane cyane iriya mpamvu yateye biriya bintu, ndetse twasoje turi kureba uburyo dukwiriye kuramya Imana umuremyi, kuko abantu bambuye Imana icyubahiro cyayo nk'umuremyi birangira bari kuramya ibyaremwe. Twabonye ukuntu abantu basigaye baramya isi bayita mama, ngo mama wacu, twarabibonye ndetse twabonye n'inkomoko yabyo, ndetse twabonye ubwo bupagani uburyo bwagiye bwinjira mu madini yose, ndetse birangira no mu bwoko bwitwa ko bwitiriwe izina ry'Uwiteka, naho ubwo bupagani bwinjiyemo mu buryo bugiye butandukanye no mu idini rya Kidivantiste, Abadivantisite b'umunsi wa karindwi bwinjiramo. Twabonye uburyo ubwo bupagani bwagiye bwinjiramo, kuko impamvu yatumye imvura imara imyaka 3 n'igice itagwa n'uyu munsi iracyariho. Tuze rero gutega amatwi ibitugonga tubikure mu nzira, icyo Imana itemera tukireke, tugendere ku by'Imana ishaka ko tugenderaho. Yesu ashimwe cyane. Ejo twabonye amagambo akomeye, gusa turi kureba uburyo umugaragu w'Imana yahagurutse mu gihe cy'ubuyobe, aracyaha, aratesha, ndetse atanga umuti womora uvuye i Galeyadi. Rero uyu munsi naho turaza kureba amagambo akomeye, ni ya nsanganyamatsiko itubwira Eliya, turi gusanga mu gitabo cya mbere cy'Abami, igice cyaho cya 17, nicyo tugiye gukomeza twigira hamwe. Twari twiganye imirongo igera muri 2, mpereye ku murongo wa 2 haravuga ngo, hanyuma ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti, va hano ugende werekere iburasirazuba, wihishe iruhande rw'akagezi kitwa Kereti, ahateganye na Yorodani. Ni nyuma y'uko yari amaze gutanga itangazo rikomeye ngo, ndahiye mu izina ry'Uwiteka nkorera iteka ko imvura itazongera kugwa n'ikime kitazongera kuboneka kugeza aho nzabitegekera. Sashimwe. Twibaza uyu munsi wa none, ese ko imvura ishobora kuba n'ubundi itari kugwa, ubwo icyo cyumve neza icyo nshaka kuvuga. Ese umwana w'Imana akwiriye kuba ari hehe? Ko icyabaye n'uyu munsi kiriho, none umwana w'Imana uyu munsi wa none akwiriye kuba ari hehe? Imvura yarekeye aho kugwa. Ndagira ngo ejo nababwiye amagambo akomeye, nababwiye ikintu cyabaye muri iki gihe cya Eliya akimara gutanga umuburo w'uko imvura itazongera kugwa kubera ubupagani bwariho, kuko abantu basenga ibigirwamana. Nabagereranyije ibintu byariho muri icyo gihe, mbigereranya n'ibiriho uyu munsi wa none. Ngiye mu itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi, habaye imyaka 5 turi mu gihe cy'ububyutse ndetse n'ivugurura. Ububyutse twiga volume zigeze kuri 7 z'ububyutse. Hari n'imbaraga ikomeye cyane mu gihe twari turi mu bubyutse, ndetse abantu bari bamaraniye kubyiga, ndetse bakarana no mu rusengero. Ariko wakwibaza ngo iyo myaka 5 irangiye muri 2015, abantu koko barabyutse bakira imbaraga ya Mwuka Wera? Kuko kiriya cyari igihe dukeneye kuzura Mwuka Wera kugira ngo dutangire kuvuga mu ijwi rirenga, hanyuma ubutumwa bwiza tubujyanire n'abandi bose batarabwumva. 2015 harangiye dutangira amavuna ya Temayi. 2016 amavuna ku gasozi araba, amavuna turayakora cyane ku musozi rwose mu Rwanda hose, ibintu biracika. Ariko mu gukora ayo mavuna turi kurarika abandi, ubwo ni nkaho bisobanuye ngo twe twamaze kubyuka, tugiye kubyutsa abandi. Wibaze, ese wamaze kubyuka ku buryo wagiye kubyutsa abandi? Ngivuga butumwa kwisonga ni igihe cy'isarura. Nyine cyari igihe cyo kugira ngo igihe cy'isarura urukungu n'amasaka bigomba gutangira gutandukana. Iyo hamaze gusarura nyine shungura riraba, bakagosora, urukungu n'amasaka bigatandukana, ingano n'umurama bigatandukana, bimwe bigahonikwa ibindi bigatwikwa. Wakwibaza ngo wowe nyuma y'iyo myaka 5 y'ububyutse wari wabyutse wakiriye Mwuka Wera? Nshuti, dukeneye kwibaza igihe twataye
igihe twataye bikarangira umuburo wari uri kutuzaho tutawakiriye, icyo gihe tukajya ku mavi tugasenga kugira ngo Imana yongere itugirire neza. Iki kintu gitekerezeho cyane. None muri iyo minsi warabyutse, imvura yari imaze imyaka 5 igwa, ndavuga imvura ya Mwuka Wera yari imaze imyaka 5 igwa. 2016 imvura ya Mwuka Wera irakomeza iragwa, no ku banyamahanga irahagera. Twaratanze intambara ikomeye, tugiye gusarura hirya no hino kuko ibisarurwa byari byinshi, umubatizo uraba, abantu benshi bari hano. Ariko nyuma gatoya ibintu byaje guhinduka. Ngira ngo nababwiye ikintu gikomeye cy'uburyo ikintu ubupapa bwakoze muri 2016, ndetse n'urwandiko papa yanditse rwitwa Impuhwe z'Imana, igihe yari ari gutanga amahirwe ku madini yose ko bakwiriye kugaruka. Igihe cy'Impuhwe z'Imana, Yesu ashimwe cyane, ko bakwiriye kugaruka bakaza kiliziya ikabakira. Ngira ngo amadini yose yagiye agaruka, ndetse 2017 tariki 31 ubu Protestant bavurarangiye, amahame ya Martin Luther barayarambika, ndetse abapagana abantu bose baraza biyunga kuri Kiliziya Gatolika, ariko bagumye mu madini yabo gusa, umurongo ari umwe. Nyuma gatoya nk'uko nabibasomeye mu ntambara ikomeye page 319, icyo bavuze uburyo habaho kwiyunga ariko kudashingiye kuri Bibiliya, ahubwo abantu ibatandukanya niyo byaba bishingiye kuri Bibiliya bakabireka bakareba ibibahuza. Ndetse bavuzemo ikintu gikomeye k'icyo kibaye hahitabaho indangakwemera rusange n'inama rukokoma rusange ihuza amadini yose. Icyo cyarabaye no mu Rwanda, amadini yose ashyiraho komite yashinzwe. Ngira ngo muribuka ubwo batangiraga muri 2018 gufunga insengero ngo ntago zimwe zuzuye, izindi ngo zifite ubwiherero, ndetse amavuna kubera icyo kintu cyari kigiyeho bari kubuzanya kwigisha uvuga andi madini, cyatumye amavuna yo ku gasozi bayaca. Ubwo kuva 2016 bigeze muri icyo gihe nta yandi mavuna yongeye kubaho yo ku gasozi. Ibintu bigenda bihinduka umunota ku munota, umunsi ku munsi ibintu birahinduka. Amavuna yo ku gasozi bayakuraho. Umva, ubwo iki kintu uze kucyumva neza. Ndetse uko bikomeza gutyo, uko amavuna bagenda bayakuraho, ndetse insengero zimwe bakazifunga, byagiye byongera n'ababwiriza bajyaga babwiriza ukuri nk'uko kuri barahagarikwa. Icyo kintu ngira ngo murakizi. Reka mbasomera amagambo mu gitabo cy'abahanuzi n'abami, amagambo bavuze kuri page ya 77. Baravuze ngo Eliya yahawe inshingano yo kugeza kuri Ahabu ubutumwa buvuga iby'urubanza rw'ijuru. Eliya ubwe ntiyashakaga kuba intumwa y'Uwiteka, uretse ko ijambo ry'Uwiteka ryamujeho gusa, kandi kubera ko yari afitiye ishyaka icyubahiro cy'Imana, ntabwo yashidikanyije kumvira irarika ry'Imana. Nubwo kumvira byasaga no guhamagara kurimbuka kwihuse ku mwami w'inkozi y'ibibi, umuhanuzi Eliya yahise ahaguruka maze agenda amanywa nijoro kugeza ubwo agereye i Samariya. Ageze ibwami ntiyigeze avunyisha cyangwa ngo ategereze ko bavuga ko haje umuntu ushaka umwami nk'uko byari umugenzo. Yari yambaye impu zidakanye kuko ubusanzwe ariko abahanuzi b'icyo gihe bambaraga, maze aratanya anyura ku barinzi basaga n'abataramubonye, nuko ahita ahagarara imbere y'umwami wari wumiwe. Ntabwo Eliya yigeze asaba imbabazi z'uko kuboneka imbere y'umwami mu buryo butunguranye. Ukomeye kuruta umwami w'Abisirayeli niwe wari wamutumye ngo agende avuge. Nuko Eliya arambura amaboko ye ayatunga mu ijuru, maze avuga mu izina ry'Imana ihoraho ko ibihano by'isumba byose bigiye gusukwa kuri Isirayeli. Yaravuze ati, ndahiye Uwiteka Imana ihoraho iyo nkorera iteka, yuko nta kime cyangwa imvura bizagwa muri iyi myaka kugeza igihe nzabitegekera, nk'uko byanditswe mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 17 ku murongo wa mbere. Hano baravuga ngo kwizera imbaraga y'ijambo ry'Imana idatsindwa konyine niko kwabashishije Eliya gutanga ubutumwa bwe. Iyo aba atiringiye rwose uwo yakoreraga, ntabwo aba yaragiye imbere ya Ahabu
ubwo Eliya yari mu nzira yerekeje i Samariya, yagiye anyura ku masoko atemba, ku misozi itwikiriye n'ibyatsi byiza ndetse n'amashyamba yasaga n'atahangarwa n'amapfa. Ikintu cyose amaso yabonaga cyabaga gitatse ubwiza. Eliya ashobora kuba yaribajije uburyo amasoko y'amazi atarigeze areka gutemba yakama, cyangwa uko imisozi n'ibibaya byahindurwa ubukuna n'amapfa. Nyamara Eliya ntiyigeze aha gushidikanya umwanya. Yizeraga rwose ko imbaraga izacisha bugufi Isiraheli yari yarahakanye Imana, ndetse ko ibihano bizabatera kwihana. Itegeko ry'ijuru ryari ryamaze gutangwa. Ijambo ry'Imana ntiryashoboraga guhera, kandi noneho Eliya ashyira ubugingo bwe mu kaga, maze asohoza inshingano ye adatinya. Yesu ashimwe cyane. Hano tubonye amagambo akomeye ngo Eliya ubwe ntabwo yashakaga kujya gutanga uyu muburo. Ntabwo ari uko atabyifuza, ahubwo ntabwo yigeze asenga asaba Imana ngo Mana mfasha njye kuburira bariya bantu, ahubwo yagiye ku mavi arabasabira. Muri uko gusengera aba bantu birangira Imana ari we ihaye ubu butumwa bwo kubaburira. Kubwo gusabira ubu bwoko, iri shyanga ryanze Uwiteka, byarangiye Imana ibonye Eliya ari we muntu wenyine ukwiriye gutanga uyu muburo. Aho yari atuye, umwanya yari arimo wo gusabira ubu bwoko, niwe wenyine wari uri muri uyu mwanya. Niyo mpamvu Imana yarebye ahantu hose ibona nta wundi muntu yatuma kuri Isiraheli, ibona ni Eliya gusa. Eliya ijambo ry'Imana rimujeho ntiyigera ashidikanya, arirukanka aragenda ajya kuburira Isiraheli. Hanyuma agezeyo nta kwirirwa avunyisha. Eliya nk'umuntu ubana n'Imana cyane, ntabwo muri we higera hazamukamo gushidikanya ngo yibaza ati mbese ko ibwami hari abarinzi, ningerayo ndabacahe. Imana nibivuze, Eliya ahita afata umwanzuro agahita agenda atigeze abaririza, kuko yizeye Imana cyane, azi ko Imana igomba kwirengera ingaruka. Ahita agenda ahinguka imbere y'umwami ngo abarinzi basa n'abataramubonye. Atigeze asaba imbabazi umwami ngo aramutinya ngo ni umwami ukomeye. Ahita amubwira ngo umva, ndahiye izina ry'Uwiteka Imana ya Isiraheli iyo nkorera iteka, yuko nta kime nta n'imvura bizongera kugwa, ngo keretse aho nzabitegekera. Aya ni amagambo akomeye. Akimara kuvuga ibyo atiriwe anasezera, ahita agenda mu mbaraga z'Uwiteka. Ni ikintu gikomeye, ndagira ngo uze kukizirikana. Hano bavuze ngo Eliya ajya ibwami, ngo yagiye anyura ku masoko menshi atemba, ngo yagiye anyura ku biti bishishe pe, anyura ku mashyamba, ku buryo utahangara kuvuga ko ibyo bintu byashira burundu. Anyura ku bwatsi butoshye, ibihingwa bimeze neza, ku buryo muri wo waramutse ari we wazamura gushidikanya ukibaza ngo ibintu ngiye kuvuga ubundi birashoboka. Ariko kuko Imana yari imutumye, ntabwo icyo kintu kigeze kizamuka muri we. Hanyuma Eliya aragenda agera ibwami, atangaza umuburo nk'uko Imana iwumuhaye, igihanira gitangaza. Nawe ubasha kwibaza ikintu nk'icyo Eliya yibajije, kuko urebye mu Badivantiste b'umunsi wa karindwi guhera 2010 ndetse dutanga intambara ikomeye, tukajya mu byutse volume 7 zikarangira, abantu bakarara mu rusengero, abantu bumva bagurumana, tugakora TMI ku misozi, abantu bakabwiriza u Rwanda rwose, uhangaye kuvuga ngo iyo mvura yagwaga ngo izakama, ugahangara kuvuga ngo ibyo bintu byari biriho ngo bizashira bihagarare. Bakwita umusazi. Ariko se ntimubyirebera n'amaso? Uhangaye ukavuga ngo muri icyo gihe hariho imvura igwa, muri icyo gihe ukabivuga nko muri 2014 cyangwa 2016, TMI ishyushye cyane hirya no hino mu Rwanda, ugahangara ukavuga ngo iyi mvura ndahiye mu izina ry'Uwiteka kitazongera. Bakwita umusazi. Ariko ibyo bintu byarahagaze. Ariko wari kubivuga mbere ngo bizahagarara, bari kumwita umusazi. Ariko byarahagaze, mwarabyiboneye. Urebye na nyuma yaho ukuntu ababwiriza bagiye bazenguruka mu Rwanda babwiriza, uwari guhangara akavuga ngo bazahagarara ntibongere kuvuga, bari kumwita umusazi. Ariko se ntibabahagaritse. Insengero batangira kuzifunga bitwaje amasuku.
n'ibindi bitandukanye. Ariko ndagira ngo nkubwire yuko ngubwo uburyo imvura yagiye ihita yanga kugwa buhoro buhoro, amasoko ku nsengero zimwe na zimwe agenda akama buhoro buhoro, ntago yakamiye rimwe. Niba urusengero barufunze, umuntu wari wishingikirije kuri urwo rusengero, umuntu wazaga gusenga kuko urusengero rumwegereye, urwo niba rufunga ubwo ntabwo azagaruka. Ubwo niba mwibuke ko ibiti bigereranwa n'abakiranutsi bamaze gukomera, ibyatsi ni abakiri hasi bakiri abana mu by'umwuka. Ubwo niba yari uwo nguwo muri ubwo buryo, ubwo ibyo byatsi birahita byuma niba amasoko akamye. Iki kintu ndagira ngo kizirikane. Buhoro buhoro imigezi igenda ikama muri icyo gihe. Igenda ikama, uko ikamye ibyatsi bikuma, uko ikamye ibiti bikuma, uko ikamye amatungo agapfa, uko ikamye abantu bakicwa n'inzara. Ubundi se n'iki Imana yari kibereye muri izo nsengero zatangiye kugerwamo n'ubupagani, abantu bagatangira kwifatanya n'isi, aho gukagira ngo itorero niryo ryahindutse nk'abakangurambaga ba leta. Nyamara ahubwo twakabaye tujyanira leta ubutumwa, tukababwiriza Yesu Kristo, tukabereka inzira yonyine rukumbi yatuma ibyaha bishira mu gihugu, iyatuma ibiyobyabwenge bishira, abantu bakiriye Yesu byashira, abantu bakiriye Yesu ubujura bwashira, abantu bakiriye Yesu muri busambanyi bwashira. Ntabwo gushyiraho kuvuga cyane, kubivuga ukavuga ngo mubireke ari byo byatuma ibyo bintu bishira, ntabwo ari icyo ngicyo muvandi. Ariko birangira ariyo nzira nyine tugiyemo, dutangira kwifatanya n'isi. Mu ntambara ikomeye bavuze amagambo akomeye, paje 216, murebe ibintu twakoze ukuntu ari akaga. Baravuze ngo ukwifatanya kw'itorero na leta uko kwaba kuri ku rwego ruto cyane kose, nubwo kubasha kugaragara ko kwatuma bisi begera itorero, mu by'ukuri icyo gukora ni ugutuma itorero ari ryo ryegera isi. Kwifatanya kw'itorero na leta, niyo ngo byagaragara ko ahari leta ngo iri kwegera itorero, ahari ngo turi kubihanisha, ahubwo birangira itorero ari ryo ryegereye isi. Ngira ngo mwumvaga n'umuyobozi abivuga w'itorero ngo abantu bari kuvuga ngo rigeze mu kibaya cya Dura. Yego, ngira ngo nyine mwarabibonye, ari kuvuga ngo kuba yaragiye Roma ngo ntago bamwihanishije, ariko niyo byagaragara kuri kubihanisha, birangira aribo bakwihanishije, kuko kwifatanya nabo ni ikindi. Kwifatanya nabo mu buyobe, dukeneye guhurira hamwe mu kuri kwa Bibiliya, mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Iki kintu ukeneye kukizirikana ukacyumva neza. Ariko ibyo byarangiye bigeze no mu itorero ryacu, amabwiriza ari gufatwa hanze natwe akageramo. Niba bavuze ngo abasebanya barekere, natwe ahubwo abavuga ukuri nk'uko kuri tukabihagarikira. Ese ashimwe, iki kintu kirakomeye. Imvura yagiye yahise irekeraho kugwa, igenda irekeraho kugwa, birangira amasoko atangiye gukama buhoro buhoro, ntiyakamira rimwe, kandi uko akamye ibiti biruma. Iyo amasoko akamye ibiti biruma, iyo amasoko akamye ibyatsi biruma. Ese iki kintu uracyumva? Ni ikintu gikomeye cyane. Biruma, bigomba kuma. Nyine imvura kandi uku kwifatanya nyine ni ikintu gikomeye, byatuma Mwuka Wera areka itorero. Kuko kwifatanya n'umwuka wo gusenga ibyaremwe, gusenga izuba, kwifatanya abaramya izuba, ngo mama wacu si ngira ngo no kuri radio yacu Ijwi ry'Ibyiringiro mwarabyumvisha ikiganiro gikunda kubaho cyane ngo cyo kwita ku bidukikije. Ariko ngo wowe wa mwuka nyine ni wo waje kubijyanye n'imihindagurikire y'ikirere, abantu tugakora ibintu ariko tutazi inkomoko yabyo neza. Ngaho bigenda bikomoka bikaza ni ruto, bisa nkaho ari ukugira neza, ariko bikarangira umuntu yisanze mu mutego atazashobora gucika. Ese iki kintu ni mwakibonye? Bigeze muri 2020 rero, noneho zose kubera covid, zose burundu, zose zirafungwa. Ubwo umuntu wasengaga yishingikirije kuko hari urusengero, ubwo ibyo byahise birangira, yahise ahinduka nk'ibyo byatsi byumye, yahise ahinduka nk'ibyo biti byumye.
hano muri iki gitabo cy'abahanuzi n'abami bavuze amagambo akomeye kuri paji ya 79 ngo umwaka warashize ariko imvura ntiyagwa, ubutaka bwabaga bwumagaye nk'ubwacanweho n'umuriro, ngiki cyasigaye nicyo ngicyo. Ubushyuhe bwinshi bw'izuba bwatsembye ibyatsi bike byari byaragiye birokoka, ngo n'ibyagiye birokoka nabyo bigenda byuma. N'impamvu kise nyine biri kuma nuko byagumye ku musozi, ariko uwo musozi imvura ntikihagwa, kandi n'ibigezi yari iriho nayo yarakamye. Ubwo bigomba kuma buhoro buhoro. Ubushyuhe bwinshi bw'izuba bwatsembye ibyatsi bike byari byaragiye birokoka, amasoko y'amazi yarakamye, kandi imikumbi n'amashyo byazereraga hirya no hino byabuze amahwemo. Imirima yari isanzwe itoshye yaje guhinduka nk'umusenyi wotsa wo mu butayu. Udushyamba twari twareguriwe gusengerwamo ibigirwamana twasigaye dukokotse. Ibiti byo mu mashyamba bisigara ari inkokore, ku buryo nta gicucu byashoboraga gutanga. Ikirere cyabaga cyumagaye ndetse gishyuhiranye. Imiyaga y'ishuheri yatumaga abantu batareba ndetse ikajya kubabuza guhumeka burundu. Birangira n'abantu basigaye batabona ndetse nta guhumeka kubera imiyaga yari iriho. Abantu basigara batabona. Iki kintu kirakomeye. Imijyi n'imidugudu yari isanzwe iguwe neza yaje guhinduka ahantu ho kuririra. Inzara n'inyota byari byibasiye abantu n'amatungo byica mu buryo buteye ubwoba. Amapfa n'ibyago byose azana yarushijeho kwibasira igihugu. Amapfa aratera, ibintu bihinduka ukundi. Umwuka utangira guhuma amaso abantu, ndetse ubushyuhe abaribwo ndetse butangira kubabuza guhumeka. Abantu guhumeka bitangira kubura. Nshuti bavandimwe, niba nyine amasoko yatembaga ku musozi akamye, ibyo biti byose bihasigaye bigomba kuma. Niba imvura itakihagwa, ibiti n'ibyatsi bigomba kuma. Ntago byose bifite ubudahangarwa bungana cyangwa se resistance ingana. Bimwe biramara igihe runaka, ibindi bimara igihe runaka. Ngo uko byagiye igihe cyagiye kiyongera, ngo umwaka ushize ngo n'ibyarokotse nabyo biruma. Ibitaba kiranutse bari bamaze gukomera nabyo, kuko biri ahantu imvura itagwa, kuko biri ahantu amasoko atangiye gukama, nabyo byarumye. Ese wakwibaza ngo mu gihe nk'iki imvura itakigwa, hakeneye umuntu umeze ute? Akeneye kuba ari hehe? Akeneye kuba ari hehe nshuti bavandimwe? Ngaho murebe nyine ikintu cyabaye. Wibaze niba iri teka ryagiye ricirwa abantu ritaraciriwe n'itorero. Iki kintu tukibazeho. Ndavuga nyine aho twabaga, ngo igihe itorero rya mbere ryatakazaga ubutungane, intambara ikomeye, paji 318. Igihe itorero rya mbere ryatakazaga ubutungane bwaryo kubwo gutandukira, rikareka kwiyoroshya, kwigishwa n'ubutumwa bwiza ndetse no kwemera imigenzo n'imihango ya gipagani, ryatakaje mwuka muziranenge n'imbaraga y'Imana, maze kugira ngo ribashe kugenzura intekerezo z'abantu, ryashatse gushyigikirwa n'ubutegetsi bwa leta. Itorero rimaze gutakaza ubutungane, ahubwo rikagwiza imigenzo ya gipagani, bikinjira mu itorero, ngo ryatakaje mwuka muziranenge, ritangira kwifuza gushyigikirwa na leta, kuko mwuka muziranenge amaze kurisiga, amaze kurita, ritangira kwifuza gushyigikirwa na leta. Muribuka ibyabaye bavuga amategeko ya leta ngo azahana abantu ngo bavuze ngo ibidakwiriye, ngo bari kwigishiriza ngo ku mbuga nkoranyambaga, ngo bakigisha ngo mu wundi murongo, ngo naho ngo ni ku ruhimbi. Muribuka ni amategeko ya leta yakoresheje. Ngo ryashatse gushyigikirwa n'ubutegetsi bwa leta. Ingaruka yabaye kubaho k'ubupapa, ariryo torero ryagenzuraga ubutegetsi bw'igihugu kandi rikabukoresha mu gushaka kugera ku migambi yaryo, ariko by'umwihariko mu guhakana abahakanaga ububasha n'amategeko byaryo, kugira ngo leta zunze ubumwe za Amerika zireme igishushanyo cy'inyamaswa. Ubutegetsi mu by'idini bugomba kugenga ubwa leta
kugira ngo ubwo butegetsi bwa leta nabwo buzakoreshwe n'itorero mu gusohoza imigambi yabyo. Si byo biriho cyangwa ntibiriho? Uze kubitekerezaho nawe, umwuka wera kuyobore. Bavuga amagambo akomeye, paje 275. Abenshi burya babona n'ibyo bintu bakabona ukuri, ariko bakanga kuvuga ukuri nk'uko kuri. Kubera iki se? Baranditse ngo, hano bavuze amagambo akomeye, paje 275, ngo impamvu bitwaje yo kurwanya ubwo butumwa yari uko umugabane munini bwigishwaga n'abakorerabushake nk'uko abakera babigenje. Ubuhamya bwumvikanaga bw'ijambo ry'Imana babwibazagaho batya bati, mbese hari n'umwe mu bayobozi cyangwa mu bafarisayo wabyemeye? Ngo mbese hari n'umwe mu bayobozi cyangwa mu bafarisayo wabyemeye? Abantu muri iki gihe benshi bari kubona ukuri aho kuri, ariko bakavuga ngo ubwo ibintu abayobozi bacu batari kubyemera, ngo ubwo idini ritari kubyemera, ngo ntago ari ukuri. Abantu n'ubundi kera byarangiye banze Yesu kubw'iki ngiki. Abantu n'ubundi banga ubutumwa bwo kugaruka kwa Yesu kuko bwamamazwa n'abakorerabushake. Mwibuke igihe Yesu yavukaga, inkuru yazanwe n'abashumba, batabanje kujya koga, batabanje kujya guhindura imyenda ngo bambare amakoti, ahubwo baviyo bari bari ku gikumba, baza kwamamaza inkuru yo kugaruka kwa Yesu. Birangira umushumba utarigeze abyiga ari uje guhagarara imbere y'umutambyi amubwira ngo Yesu yavutse, yavukiye i Betelehemu Nihari, ari mu muvure w'inka. Abatambyi barebye guca bugufi kw'abashumba, baravuga ngo ntabwo dushobora kwigishwa n'abashumba. Baravuga ngo ni gute twe twabyigiye, aba bantu birirwa mu matungo baragiye aribo batubwira ubu butumwa. Bituma binangira umutima guhera ubwo, birangira banze Yesu burundu. N'ubu ngubu abantu bagiye kwanga Yesu burundu kubw'iyo mpamvu. Birangira banze no kujya kureba hari ko ari byo, ngo kubera ko inkuru izanwe n'abashumba, ahubwo bakarambura ngo ntimureba uko inyandiko ivuga, ngo ibyo mwe kubyihutisha ntibirasohora, ngo azavukira i Betelehemu. Nyamara yari yahavukiye, iyo bajyayo bari kumubona. N'ubu ngo azavukira i Betelehemu, ngo nimurebe uko inyandiko ivuga ngo bizagenda gutya na gutya. Nyamara byasohoye, ariko kuko ngo biri kuvugwa n'abakorerabushake, ngo bari kwihutisha ubuhanuzi, ngo n'abashumba. Ngo ni gute abantu batwigisha ibintu twize imyaka myinshi, ibintu twavukiyemo, ibintu twakuriyemo. Iki kintu uze kukizirikana. Hano naho baravuze ngo mbese hari n'umwe mu bayobozi cyangwa mu bafarisayo wabyemeye? Abantu benshi babonye ko kurwanya ingingo zavugwaga zishingiye ku bihe by'ubuhanuzi bitoroshye. Barwanyije kwiga ubuhanuzi, bakigisha ko ibitabo by'ubuhanuzi byafatanishijwe ikimenyetso kandi ko bidashobora gusobanuka. Abantu benshi biringiraga abapasitoro babo mu buryo bw'ubuhumyi, banze kumva umuburo. Naho abandi nubwo bemera gukuri ntibatinyukaga kukuvuga, batinya gucibwa mu rusengero. Ngo biringiraga abapasitoro mu buryo bw'ubuhumyi, abandi banga kwemera ukuri, bari gutinya gucibwa mu rusengero. Ukuri barakwanga burundu, barakwanga, birangira batakwemeye kubwo kwanga gucibwa mu rusengero. Niyo munsi abantu bari kwiziba amatwi ngo batumva, ariko ndagira ngo mbabwire ko ubujiji ntago ari ikintu Imana izigera yitaho. Ese ashimwe cyane. Baranditse ngo mu ntambara ikomeye nanone, paje 418, ngiyi Imana yohereje abantu ubutumwa bwayo bw'imbuzi zikomeye, bugatangwa nk'ubutangajwe n'abamarayika bera baguruka baringanije ijuru. Isaba umuntu wese ufite ubushobozi bwo gutekereza kwita kuri ubwo butumwa. Urubanza ruteye ubwoba ruzacirwa abasenga ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo. Rukwiriye gutera abantu benshi umwete wo kwiga ubuhanuzi, kugira ngo kumenya ikimenyetso cy'inyamaswa n'icyo ari cyo, n'uburyo bakwirinda kuzakira icyo kimenyetso. Ariko abantu benshi biziba amatwi ngo batumva uko kuri, maze bagahindukirira imigani imihimbano. Intumwa Pawulo atubwira gusubiza amaso yacu inyuma tukareba mu minsi yashize. Igihe kizaza ubwo abantu batazumvira inyigisho nzima,
icyo gihe cyamaze gusohora. Abantu benshi muri iki gihe ntibashaka ukuri kwa Bibiliya kuko kunyuranyije n'ubushake bw'abakora ibyaha n'umutima ukunda iby'isi, maze Satani nawe akazana ibishuko ahereye ku byo bakunda. Ariko Imana izaba igifite abantu bayo ku isi bazemeza ko Bibiliya kandi yonyine nk'urufatiro rw'inyigisho shingiro n'ipfundo ry'ubugorozi bwose. Bibiliya kandi Bibiliya yonyine. Ibitekerezo by'abanyabwenge cyangwa imyanzuro ya gihanga, ibitekerezo cyangwa ibyemezo by'inama y'abakuru b'amadini, nk'uko bwinshi no kudahuza ari nk'iby'amadini bahagarariye. Ubwinshi bw'amajwi si bwo bugomba gushingirwaho ku birebana n'ibyo kwizera kw'idini. Mbere yo kugira ihame cyangwa inyigisho iyo ari yo yose twemera, dukwiriye kubanza kwibaza niba bihuje n'iri jambo ngo uku niko Uwiteka avuga. Itegeko cyangwa ibyemezo by'inama y'abakuru b'amadini byo si byo bizashingirwaho, ngo nk'uko ubwinshi no kudahuza ari nk'iby'amadini bahagarariye. Ubwinshi bw'amajwi si bwo bugomba gushingirwaho ku birebana no kwizera. Dukwiriye kwita ngo mbese Imana yavuze ngo iki? Satani ashishikariye cyane kwerekeza ibitekerezo byacu ku bantu aho guhanga amaso ku Mana. Yerekeza amaso y'abantu ku bepiskopi bakuru, ku bapasitoro, ku bigisha b'ibyobokamana nk'abayobozi babo, mu cyimbo cyo gushakashaka mu byanditswe byera ngo bimenyere ubwabo icyo Imana ibashakaho. Nuko rero iyo Satani amaze kwigarurira intekerezo z'abo bayobozi, abenshi abikoreshereza ibyo ashaka. N'ubu ngubu abayobozi benshi Satani yigaruriye intekerezo zabo, ari kubakoresha ibyo ashaka. Abanyamadini benshi niko bameze, ariko abanyamadini mugarukira Imana. Niyo muburo mbafitiye uyu munsi wa none. Mujye muri Bibiliya murebe ngo mbese Imana yavuze ngo iki. Mujye mu mwuka w'ubuhanuzi wibaze ngo ni iki Imana ivuga. Paje 420 baravuga ngo igihe hari amahirwe yose yo kumenya ibyo Imana ishaka, ubujiji ntibuba bukibaye urwitwazo rwo kuyoba cyangwa gucumura. Umva, ubujiji ntabwo buzitabwaho kuko amahirwe arahari. Umuburo uri kukunyura imbere, ibindi ntabwo Imana izabyitaho. Umugenzi ageze mu mahuriro y'inzira nyinshi kandi ibyapa byerekana aho inzira yose igana, aramutse yirengagije ibyo byapa akanyura mu nzira abona ko ari imubereye iy'ukuri, ashobora kuba bikoze yumva ko ari mu kuri kwe, nyamara bidatinze azisanga yanyuze inzira yamuyobeje. Imana yaduhaye ijambo ryayo kugira ngo tubashe kwimenyereza inyigisho zikubiyemo kandi tunamenye ubwacu icyo Imana idusaba. Igihe umunyamategeko yasangaga Yesu akamubaza ati, nakora iki kugira ngo nzaraga ubugingo buhoraho? Umukiza yamusubirishije ibyanditswe agira ati, byanditswe bite mu mategeko? Wasomyemo iki? Hano baravuga ngo ubujiji ntibubasha kubera umusore cyangwa umusaza urwitwazo, cyangwa ngo bubakureho igihano gikwiriye uwishe itegeko ry'Imana. Kuko bafite mu biganza byabo umuyobozi w'indahemuka w'ayo mategeko n'amabwiriza yayo ndetse n'ibyo asaba. Kugira imigambi myiza ntibihagije ko umuntu yakora icyo abona ko kimubereye cyiza, cyangwa se icyo umubwiriza yavuze ko ari cyo cy'ukuri. Agakiza k'umuntu kari mu maboko ye, kandi agomba kwishakashakira ubwe mu byanditswe byera. Uko kwizera k'umuntu kwaba gukomeye kose, uko yaba yiringira kose ko umubwiriza we azi ukuri, ibi si byo byaba urufatiro rwo kwizera kwe. Afite igishushanyo cyerekana inzira igana mu ijuru, kandi ntawe ugomba kwihimbira iyo nzira. Ese ashimwe cyane. Narindi gusoma intambara ikomeye
paje 420 batubwira ko nta wundi dukwiriye kwitaho usibye kuyoborwa n'ikimana itubwira, usibye gukurikiza ngo uku ni Uwiteka avuga. Ariko benshi baratandukiriye, ntabwo bari kugendera ngo uku ni Uwiteka uvuga, ahubwo bari kugendera ngo uku ni idini rivuga, ngo uku ni umuyobozi wanjye avuga, ngo uku ni umukuru w'itorero avuga, ngo uku ni pastor avuga, ngo uku ni padiri avuga. Dukeneye kureba ese Imana yo ni ikivuga. Ibyo umuntu avuga ni iby'umuntu. Ese Petero ati ese ni byiza ko tubumvira cyangwa se twakumvira Imana? Ibyiza ni ukumvira Imana kuruta abantu. Inyamara nyuma yuko leta itangiye gushyiraho ibintu ngenderwaho, ariko ibibwirijwe nanone n'impuzamadini iyobowe n'icyitwa Rika, iyobowe n'umukatolike ndetse n'undi wo mu rindi dini, ngira ngo komite nimuyishaka muzayireba irahari, y'iyo mpuzamadini yashyizeho amabwiriza. Ayo mabwiriza natwe dutangira kuyagenderaho kandi abangamiye amategeko y'Uwiteka. Ndetse 2020 hanyuma kubw'amabwiriza ya covid, igihe bajyaga gufungura insengero bashyiraho amabwiriza bahuriyeho nk'impuzamadini, ariko natwe duhita tuyakurikiza. Ese kuki bicaniye umuriro natwe tukota uwabo kandi ibyinshi binyuranya n'icyo Uwiteka avuga? Badushyiriraho amasaha 2 natwe tutiyego, kandi Isabato ntago ari amasaha 2 gusa. Tutiyego tuzayakurikiza. Bavuga ngo gukoropa ngo yego, kandi uko ni ugukora. Mwaba pasiteri mwe mwihane, Yesu ashimwe. Ngira ngo iki kintu twahise tugikurikiza, ariko twari tugiye kota umuriro tutacanye. Twagakwiriye ahubwo natwe gushyiraho ibyacu umurongo tuzagenderaho, tukavuga ngo noneho twebwe uko ni Imana ivuga tuzagenda gutya. Ariko impuzamadini ishyizeho ibyayo, natwe turihuta duhita tugendera muri uwo murongo. Ni ikintu gikomeye cyane dukeneye kuzirikana. Mwibuke Petero ibyamubayeho ubwo yajyaga kota umuriro atacanye, umuriro w'abakobanye. Nubwo yagiye abona nta kibazo, arawota rwose, ariko ari uw'abakobanye, ariko byarangiye yihakanye Umukiza. Abenshi urababwira bakavuga ngo yango turi gusenga nk'uko bisanzwe, ariko amabwiriza abasinyira kwemererwa gufungura hari icyo avuga. Uyasomye ukerekana umurongo ngenderwaho bemerera gufungura insengero, hari amabwiriza yanditswe. Mwibuke itegeko ry'icyumweru ritangazwa muri 321 na Constantino, ngo ntago byahise bikwirakwira hose, ahubwo mu mijyi niho byatangiye gukara, hanyuma mu byaro bakomeza guhinga. Birangira abantu nk'abanyamategeko aribo baretse gukora kuri uwo munsi, ariko abandi bakomeza imirimo nk'uko bisanzwe. Ariko ni ruto abantu baje kwisanga mu murongo neza, bari kuramya inyamaswa, igishushanyo, ikimenyetso bari kucyakira. Abantu nibyo bagiye kuzisanga bari gukora, bari kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, umva bakire n'ikimenyetso cyayo, kuko batangiye kota umuriro w'abakobanyi nta wabatumye kuwota. Umva mukeneye kugaruka kukuri mukagenda ngo ese Imana yo ivuga iki, ni ikivuga. Ubwo abantu bakirirwa birata ngo urusengero, oya, Imana yavuze iki? Yesu ati igihe kiraje kirasohoye abibwira umusamariyakazi, ubwo bazaba batagisengera data kuri uyu musozi cyangwa Yerusalemu, ahubwo basenga Imana bagomba kuyisenga mu kuri ndetse no mu mwuka. Igihe haje ibindi binyuranye n'amategeko y'Imana, dukeneye kubihakana kandi twivuye inyuma, tugakomeza gukurikiza icyo Imana yavuze. Ariko ibyo nyine kubyanga kerekana imburi mu murongo wa Eliya, ni utari ku musozi w'Uwiteka n'ubundi urabibona buhumyi. Kuko mu gihe cya Eliya amapfa amaze gutera, umwuka wari uriho gucana kw'izuba n'umuvumbi n'ivumbi ryari ririho, ngo ryahumye abantu amaso. Niyo mpamvu n'ubundi n'iyi minsi abantu batakibona neza, ntago babona icyo Imana iri kubereka, ntago abantu bari kubona ibintu nk'uko Imana ibibona. Dukeneye rero kwitegereza, tukareba, tukibaza ngo ese mwami dukora iki? Kuko hari umuntu umwe wari uri mu murongo mu gihe cy'umwami Ahabu, abandi bose batangiye guhuma, ariko Eliya kuko yari ari mu mwanya neza, umva asanzwe atuye ku musozi w'Uwiteka, afitanye umusabano udacika n'Imana, iteka yumva ijwi ry'Imana. Igihe ibintu birangiye muri icyo gihugu, imvura itakigwa, Imana yamwihereye itegeko ubwe.
Imana yamwihereye itegeko, imubwira amagambo akomeye ngo va hano ugende werekere iburasirazuba, wihishe iruhande rw'akagezi kitwa Keriti ahateganye na Yorodani, uzajya unywa amazi yako, kandi ntegetse ibikona kujya bikugemurirayo. Eliya kuko yari afitanye umusabano neza n'Imana, Imana yamuhaye itegeko. Ariko uyu munsi wa none abantu badafitanye umusabano wimbitse neza umunota ku munota, segonda ku isegonda n'Imana, ntago babasha kumva. Nicyo gituma n'abahoze batwaye ubutumwa bamwe benshi bagumye ahantu imvura yakamye, imvura itakigwa, bakaguma ahantu amasoko ari gukama, nabo bizarangira bahindutse nk'ibyatsi byumye, nk'ibiti byumye, birangire ivumbi ribahamye amaso batakibona, ahubwo batangire kwita ikibi cyiza, icyiza bakita ikibi. Kandi byatangiye kubaho, ibi byatangiye kubaho. Hakenewe umugabo umeze nka Eliya. Imana ibwira ngo genda werekeye iburasirazuba, kuko handi birangiye agomba kujyaho rirasira, izuba ryo gukiranuka. Ngo kandi ngo ujye ku kagezi kitwa Keriti, kuko negetse ibikona kugutunga, ndetse uzajya unywa n'amazi y'ako kagezi, ibikona bikuzanira umutsima. Eliya arihuta cyane ajya ku kagezi, mu gihe abandi bishwe n'inzara kuko imvura itakigwa. Eliya icyo kibazo ntacyo afite, nta kibazo cy'inzara Eliya yigeze agira, kuko Imana yakomeje kumutunga. N'ubu ngubu umuntu urarokoka muri iki gihe mu buryo bw'umwuka ni umuntu umeze nka Eliya. Ndavuga mu bitwa ko batwaye ubutumwa bw'abamarayika batatu, bagomba kubwamamaza isi yose, bakeneye kuvuga mu mbaraga no mu mwuka nk'ibya Eliya. Abazarokoka bakazabasha gutanga uyu muburo ni abantu bafite umwuka n'imbaraga nk'ibya Eliya, abantu basabana n'Imana, bakumva ijwi ry'Imana. Igihe hamwe byanze, Imana ikababwira ngo jya ahangaha. N'ubu ngubu wibaze nimba ari n'Imana ikuyoboye kumva iki cyigisho, niba ari Imana ikubwiye ngo fungura ukurikire iki cyigisho, yenda hari nge najye mpindutse nk'igikona kiri kugemura imitsima, nubwo najye nkeneye kugirirwa neza n'Uwiteka. Ariko nyine ababwiriza benshi muri iyi minsi yaba ku mbuga nkoranyambaga, nyine ni nk'ibi bikona batwaye ubutumwa, kuko ibikona byagombaga kujyanira Eliya umutsima, bikamujyanira umutsima sashimi, bikawugurukana. Sinzi uko byawugendanaga, ariko bikarangira Eliya abonye umutsima ari ku kagezi. Ku kagezi hariho amazi nk'ubutumwa bwiza, Eliya nawe akabona umutsima, umutsima nk'ijambo ry'Imana, umutsima w'ubugingo, ukuri. Mu butumwa ku basore paji 26 niho banditse amagambo akomeye avuga ngo nyine muri iki gihe binyuze mu bitangazamakuru, ubutumwa bwiza buzagurukira kuri ayo mababa. Hazifashishwa ikoranabuhanga mu guha ubutumwa bwiza amababa. Uburyo bw'itangazamakuru buzaha ubutumwa bwiza amababa. N'ubu buryo nyine ni uburyo ibikona biri kugurukana imitsima bijyanye aho Eliya ari, kugira ngo Eliya ahembuke, kuko we atagomba kwicwa n'inzara byanze bikunze. Ubu buryo ni ibikona. Nshobora kuba ndi gukora umurimo nk'uw'igikona cyakoze. Ababwiriza benshi uyu munsi wa none bari gukorera ku mbuga nkoranyambaga, kuri YouTube, kuri WhatsApp n'ahandi, Facebook n'ahandi hatandukanye, bari kujyana umutsima n'amababa nyine, kuko ikoranabuhanga ni uguha ubutumwa bwiza amababa. Ni ibikona biri kujyanira Eliya umutsima. Nanjye njya mbakurikirana, njya mbagiriraho umugisha cyane, Imana ikamfasha nkabungukiraho nkarya umutsima w'ubugingo, ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ubwo icyo ni kimwe. Hari n'ahandi ubasha kuburi, niba ari mu muryango wawe Imana ikagutumaho igikoni, ikagutumaho ukugaburira umutsima. Niba ari mu itsinda runaka ahantu wiherereye, Imana ikakugaburira. Ariko dukeneye kuba turi mu mwanya nk'uwa Eliya, twumva ijwi ry'Imana ritubwira ngo noneho dore hano bigenze gutya, jya ahangaha, ntegetse ibikona kugutunga, uzajya unywa amazi y'ako kagezi, ndetse n'ibikona bikuzanira umutsima, bikuzanira umugati. Eliya yaragiye koko ajya aho ngaho, mu gihe abandi bari gupfa, abandi bari kwicwa n'inzara, Eliya nta kibazo na kimwe yigeze agira. Ese wakwibaza ngo uyu munsi wa none wowe cyangwa yewe tumeze nka Eliya?
ese tumeze nkawe, ese turi ku musozi w'Uwiteka, ese kumva ijambo ry'Uwiteka aho rivugiye, iyo Imana itubwiye turumva, ese dufitanye umusabano n'Imana binyuze mu gusenga no kwizera amasezerano yayo, ese dusabana n'Imana cyane. Nshuti muvandimwe, iki kintu ukizirikane cyane kuko kirakomeye cyane. Wibaza aho uri kurira hose niba ari Imana yahagutumye. Wibaze niba ari Imana yahagutumye, kuko ushobora kuba uri mu itsinda ari Imana yahagutumye, ari akagezi Imana yagufukuriye, cyangwa se akagezi ka kariti ari mu muryango wawe, cyangwa se ari ku mbuga nkoranyambaga. Ariko hari ikindi tuzareba nyuma, kuko ushobora no kuba uri aho ngaho atari ku kagezi. Mu byigisho bizaza nyuma hari icyo tuzareba kivuga abari bari mu buvumo ndetse bagaburirwa na Obadiya. Ubwo nacyo muzagikurikire, hari abari mu buvumo bagaburirwa na Obadiya. Imana izabafashe cyane, muzagikurikire. Dukeneye kwibaza ko ibintu biri kugenda bifata indi ntera, gusa ni ko ubuhanuzi bugenda burushaho gusohora. Bayobozi b'amadini, bakristo mu nyumva, bantu aho waba unyumva, aho waba wicaye hose, ukeneye kumva icyo Imana ivuga uyu munsi wa none, kuko Mwuka Wera ntabwo azahora aruhanya n'abantu. Ngo ahora aruhanya n'abantu mu gusenga ibyaremwe, mu gusenga ibigirwamana. Imana ikeneye ko dukurikiza icyo yavuze, ngo mwubahe Imana muyihimbaze. Kubaha Imana kuva mu byaha, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye, ngo muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja ndetse n'amasoko. Gusa buri muburo wose Imana izanye ugomba gukurikizwa, kuko n'ahantu uri, nimba uri mu babi byonona ingeso, kwifatanya n'ababi, ukeneye kumenya aho ukwiriye kubure. Eliya kuba yari yituriye ku musozi atari mu mujyi w'ikimenya bose, byatumye Imana imuha umuburo itahaye abandi, kandi no mu mujyi hari abahanuzi, ndetse na Obadiya yari ahari yubaha Imana. Ariko Imana ihita Eliya imukuye kure, hakurya iburasirazuba bwa Yorodani. Ngira ngo kuvayo uva i Galeyadi uza i Samariya ni ukwambuka Yorodani, ni hakurya. Harimo urugendo rurerure cyane, ariko Imana ihamagaza Eliya imukura i Galeyadi imuzana i Samariya gutanga uyu muburo. Mwibuke ijambo nababwiye ubwo duheruka kwigana, ngo ku munyabwenge inzara y'ubugingo irazamuka kugira ngo ave ikuzimu mu bapfuye. Dukeneye kuzamuka umusozi w'Uwiteka, tugasanga Imana ari byo kwihana no kubabarirwa ibyaha, ubundi tugahora twiteze kumva ngo ese Imana ni iki yavuze ngo tukigendereho, ni iki yanga ngo natwe tucyanga urunuka. Eliya ajya kuri ako kagezi, kandi niko byagenze koko, Imana itangira kumugaburira. 5 nuko Eliya agenza uko Uwiteka yavuze, ajya kuri ako kagezi Keriti ahateganye na Yorodani, agumayo. Ibikona bikajya bimuzanira umutsima n'inyama uko bukeye uko bwije, kandi akajya anywa amazi y'ako kagezi. 7 hashize iminsi ako kagezi karakama, kuko nta mvura yagwaga muri icyo gihugu. Nta mvura yagwaga, naho yari ari nabyo byageze aho birakama. Umva, ibintu byo mu matsinda nabyo bizageraho birangire abantu batatanye, n'ibi byo ku mbuga nabyo bigeraho birangire. Ngo hashize iminsi akagezi karakama. Akagezi kagomba gukama, ariko se uri mu wuhe mwanya? Kuko Eliya agakamye, n'ubundi aracyari mu mwanya wo kumva icyo Uwiteka avuga. Kuri Eliya nta kibazo cy'inzara y'iby'umwuka ajya agira, kuko Imana iravuga kumva. Wowe Imana iravuga ukumva. Nshuti, ukeneye kugarukira Yesu Kristo, ukamugarukira kugira ngo navuge uwumve. Ukeneye kunoza isano ufitanye nawe, ukanoza umushyikirano ufitanye n'Imana. Akagezi kagomba gukama. Ubutaha tuzarebana ibyaka kagezi kakamye, kandi iyo gakamye ese bigenda bite? Ese ni impamvu yihe akagezi gakama? Imana iduhe kubana nayo no kugirana umushyikirano wimbitse nayo mu izina rya Yesu. Mwami wacu, Mana dukunda, uhabwe icyubahiro. Ushimwe kubanye natwe muri iki cyigisho. Mu by'ukuri turi kugenda dukama, n'imvura iri kugenda ireka kugwa, ndetse iva ku bantu benshi banze kwigwa mu mitima yabo.
ariko uyu mwanya ndakwinginze kuko n'ubu ngubu aho ndi nicaye imvura y'ibigaragara iri kugwa, ndagira ngo n'imvura ya Mwuka Wera inyagire imitima yacu maze iduhembure, haboneke ihembura muri twebwe, maze tubashe gusabana nawe cyane, ndetse tubashe gusohoza icyo wadutegetse gusohoza muri iki gihe, mu izina rya Yesu.